ndibuka namaze umwaka wose kuguru kumanitse barambaza barashizemo ibyuma ngufwa bararaciye bazamura gica cy'ingufwa cyacyasigaye nefo amagufwa agiye guhura babaga hano aha ngaba bakura yo gufwa barashira hano ku Burundi ubwo ndahembuka twongeye kubaha ikaze inshuti bakunzi ba TV1 and Radio aho muherere mwebwe mwese ku isi tubaha ikaze mu biganiro byacu nk'uko bisanzwe hanyuma uyu munsi tukaba dufite umusore uri hano imbere yacu aho tugiye kuganira nawe n'umusore wa morale nyinshi cyane uganiriye nawe ku ruhande rwose ubasha kunezerwa uno munsi rero tukaba tugiye kuganira kugira ngo namwe abatabasha kubonana nawe byoroshe wenda hari abashe kubataramisha muri ubu buryo ariko nanone by'umwihariko twifuza ko yadusangiza ubuhamya bwiwe numwe mu bafite ubumuga afite ubumuga ntabwo yabuvukanye ariko yarabwisanganye muri ubu buryo wenda ribuze kudusobanurira dusobanura uko byagenze mbese mu yandi magambo ushaka kudusangiza ubuhamya ariko intego nyamukuru ni ukubaka wa wundi utabasha kwiyakira mu bibazo bitandukanye genda ahura nabyo yahuye n'ibibazo bitandukanye byamushikiye atari ko yavutse ariko nanone uburyo yabyitwayemo n'uburyo agaragara muri societe n'uburyo bushimishije rwose reka tumusabe atangira twibwira murakoze cyane tumaje kwashimira kubera ko mwaduhaye ikaze kuri TV mu byukuri turanezerewe cyane kubatanzi nitwa mucuranya na Frank nkaba ntuye mwiki mwiki hano kasarani mwiki aho twari dutuye muri Congo naho bita ku murambi wa Miwundo nkaba ndi umusore utarubaka yerega mbona arakoze cyane ukaba uri umusore utarubaka ese ko waratinze cyabuza ni igihe kitaragera iyo ubirebye ubona waratinze cyabuza ubu ngubu turacyarimo tubaza mwene Mariya kugira ngo ademe amaherekezo yose umeze ute ariko mu buzima busanzwe turashima Imana kabisa ikomeje kutwitaho bila minerva ngira murabibona rwose ko ari umunyarwenya uno munsi twabasanze muri mu gikorwa aho mwahuye muri benshi batandukanye ariko bose bafite ubumuga ariko twifuje kugira ngo tuganirize gatoya ku ruhande tuganirize uduhe ku buhamya bw'ukuntu wisanze mu bumuga turabona ibyo ari byose uri umuntu w'umusore ibyo byose hari na challenge runaka ushobora kuba ufesinga muri sosiyete cyangwa se mu buzima bwawe bwihariye ibyo byose wenda hari hari ababa bifuza kubimenya kubera ko ababana n'ubumuga bose nti mwari muri kumwe nabo hano kandi wenda hari ibyo ushobora kuvuga kuri uno munsi bikaba byogirira umumaro wa wundi ufite bwihebe na wa wundi nawe utarabasha kwakira uwe ufite ikibazo nk'ico ngico ugasanga wenda nawe akuyemo isomo runaka rero sano duhanga ku mateka yawe mbere yo kwisanga mu bumuga okay mu bwana bwawe buryo wabyirutse murakoze cyane ubundi abantu bashobora kuba bambona gucya bamwe bakagira ngo niko navutse ariko icyambere siko navutse ubu ni uburwayi bwaje 2007 bwaje nari ndi muri Kongano bita ku murambi wa Miwunda nari mfite imyaka 11-12 ubuhamya bwanjye ni burebure ariko wenda reka ngerageze kunyuramo gakeya urawenda tuzafata ikindi gihe tuze tubutange kuburambuye ubundi uko byatangiye nagiye ku ishuri niruka ndi muzima ngaruka bampesa ntasitaye ntacyo nabaye ndagenda ukuguru guhita gutangira kundya ku buryo ntashoboraga kugenda ubwo ngubwo noneho grand frere arampeka noneho angeza mu rugo aho niwe uburwayi bwahise bumera nabi cyane ndagenda ndarwara ku buryo bashoboraga kunsiga no hanze imvura ikaza ikanyagirira aho ngaho biragenda birakomera cyane kuko ndibuka umunsi umwe umunsi ntabwo nzawibagirwa mu buzima bwanjye wari umunsi w'akazi rimwe cyangwa wari umunsi ku wa mbere nk'uko abanyarwanda bivuga bari banjyanye ku bitaro byari aho hakurya y'iwacu abahazi n'ahantu bita kwa Kabemba ni mu Miwunda icyo gihe naragenda arwara ku buryo noneho body temperature cyangwa ubushyuhe bw'umubiri bwaragiye bugera muri 42 ahandi
baramaze kuvuga ati muze mutware umurwayi wanyu byarangiye ico nico g'Imana yagiye ihagurutsa abantu zibaye abakozi b'Imana bari impande zitandukanye irabwira ngo mwiruke muje gutabara umuntu ahantu hanyanaka nimutinda murasanga amaze gucikana none ubwo ngo hahuriye abakozi b'Imana bagera hafi none nk'ubwo icumi baturutse ahantu hatandukanye Imana yohereje gusa ngo baje gutabara baze kuntabara baraje basanga aho ngaho mu bitaro urumva umutima ntabwo ari ugitera neza baraje bakuramo za serumu zose bamaze kuzikuramo barantwaye bajya kusengera bamaze kusengera ndahembuka aho ngaho nico giye naje mu Rwanda ndagiye ngeze mu Rwanda banjanye mu bitaro baravuye byari birebire cyane ntibyari byorusha aho babazi gufwa ry'umurundi bigenda bigera kuri cyane ubwo ubamye bwanjye ni burebere sinzi koko urasa n'udusangiza wenda bwa bundi buri ngombwa cyane ico gihe ndagiye baramvura ndibuka namaze umwaka wose kuguru kumanitse barambaze barashizemo ibyuma gufwa barayaraciye bazamura igice cy'igufwa cyasigaye nefo amagufwa agiye guhura babaga hano aha ngaha bakura yo gufwa barashira hano ku Burundi ubwo ndahembuka nyuma yaho yo kuva mu bitaro ibibazo umuntu yagiye ahura nabyo ndibuka nico giye nasubiye mu ishuri none ngeze mu ishuri abanyeshuri bose bakajya banga ko twicarana ikibazo cyari gikomeye cyane ntibyari byoroshe tekereza kuvuga mu rwo buzima bw'urwayi noneho aregi urwara none ukumva noneho utakaje icyizere cy'ubuzima kuko amate si uku nanjye nzongera mbi umuntu nanjye nongere mpagarare mu bandi nanjye nongere mvuge bantega amatwi ngira agaciro nanjye mpagarare kimwe n'abandi icyo gihe ngeze mu ishuri abanyeshuri bose bakampunga ndashimira cyane umwarimu w'umunyarwanda witwa Sibomana Jean Pierre niwe wambaye hafi aragenda akoresha inama abo banyeshuri arababwiye ati kabisa uyu ni umuntu nk'abandi nawe si wabishyizemo rero mugerageze kumwiyegereza icyo gihe byari ibihe bikomeye cyane kuri njye utekereze abanyeshuri bose ku rejectinga bakanga kumwicarana urumva ikibazo gikomeza kuba ikibazo gikomeye cyane ariko ndamushimira cyane ko yambaye hafi aragenda arabicaza noneho arabumvisa kuko nawe ari ibibazo byamujeho gutyo muri ubwo buryo hanyuma abanyeshuri noneho bagenda banyumvamo ikindi cyamfashije ni uko ndibuka igihembwe cya mbere nakoze gusa exam mbona amanota 65 igihembwe cya kabiri ndakora mbona amanota 82 mba uwa gatanu ubwa mbere nabaye uwa 15 uwa kabiri uwa gatanu igihembwe cya gatatu mpita nkubita amanota 98 mba mbonye umwanya wa mbere ba banyeshuri bose bagaga batangira kwiyegereza bose batangira kunyegereza bose batangira kuza ahubwo akavuga ati ubundi mu ishuri banyitaga izina ngo ni Mr. Frank kubera ko icyongereza I used to talk just like the white people wow nagiraga self confidence cyane none ubwo ku bintu byose bishoboka ba banyeshuri bangaga ko twicarana bose ahubwo bakajya bashaka ko twicarana wa wundi ahubwo atangira kwicuza bangaga ko twicarana bose bahita baba inshuti zanjye nese nkomeza primaire yose nyirangiza nabaye mu wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda wa mbere mu gihugu ubwo nese njya kwiga muri officiel groupe scolaire officiel ya Butare aho ngaho ndakomeza Imana ikomeza kubana nanjye ariko icyo muri ubwo buzima umuntu yabayemo Imana yabanye nanjye ikomeza kunyigaragariza ariko cyane ikibazo abantu bawe n'ibibazo byo kugira ubumuga nyine bakunda kugira ikibazo cya complex ukumva ko wowe ntacu wakora ukumva ko waguma nyine ukigunga iyo ngiyo mu bwigunge ariko ndashimira uwo mwarimu kabisa wambaye hafi akomeza kunyumvisha ko ibintu byose bishoboka noneho hamwe no gusenga nkumva ko Imana yankuye aho hantu n'ubundi izafasha ngere kuri ijambo ry'Imana mu Tesalonike 5:16 harava ngo mwishime iteka musenga ubudasiba mu bibaho byose mure mushima kuko ari by'Imana ibashakaho muri Kristo Yesu rero iza muri mu mwishimi iteka musenga budasi abantu bajya menyereza imana kwisenga mu bibazo iza uri mateza ibibazo kugira ngo bayisenge rero mu bibaho byose rero imanshi no musekirere rero ibibaho byose tugomba kubyakira tugomba kujya dushima imana mu byiza no mu bibi kuko ikintu cyose kijya kibaho kubwo umugambi w'Imana ijambo ry'Imana kandi muri Zaburi 25:3 akavuga ngo siko bizaba mu bagutegereza ntawe uzakorwa n'isoni siko bizaguma siko bizahora harakarimbo kajya kafasha akavuga ngo ibibazo ufite none nibwo buhamya bwawe bw'ejo intambara urwana none nibwo buhamya gawe ubwesho
Tombera Yesu niwe gisubizo cibibazo wibaza kubuzima bwawe. Tumbira Yesu niwe gisubizo cibibazo wibaza kubuzima bwawe. Rero bene data, ndanezerewe cyane. Icyo nabwira abantu bahuye n'ibibazo by'ubumuga cyangwa guhura nyine n'ibibazo nyine ukaba ufite ingingo zituzuye cyangwa ukaba warahuye n'ikindi kibazo gituma utabasha mbese kwisanzura mu bandi, icyo nakubwira ni uko Imana yonyine itaratumye upfa kuri cya gihe, iracyaga ufite umugambi. Gupfa nabi ni ugupfa mu bitekerezo, nawe mu gihe ugifite ibitekerezo bigikora neza wewe gusa fix your eyes on Jesus, uhange Uwiteka Imana. Ijambo ry'Imana muri Zaburi 37 kuri 5 akavuga ngo ikoreze Uwiteka urugendo rwawe rwose abari we wiringira nawe azabisoza. Ukura amaso ku bana b'abantu wiringira Uwiteka aracafite umugambi ku buzima bwawe. Rero Imana ikomeze kubagira neza, murakoze cyane. Wow, aho ni sawa kabisa. Hanyuma ibyo ari byo zose hari umuntu ushobora kwibaza akavuga ati se ese umuvandimwe mbere yuko agira ubumuga byari bimeze bite mu bwana bwiwe, iriya story noneho mu bwana ntiwayitubwiye? Murakoze cyane. Iyo story y'icyo gihe umuntu atararwara, ubundi mu busanzwe nari umuntu ubangutse cyane, umuntu ubangutse abantu ubu ngubu n'ubu urabangutse rwose, hari ukuntu umuntu aza kureba waba utembera ukavuga ati si uriya muntu twayibuta cyane kandi tubona ko bimeze kuriya. Icyo gihe noneho nari umuntu ubangutse cyane, noneho nagiraga self confidence, nigiraga icyizere, numvaga ko nta kintu na kimwe gishobora kunanira mu buzima, nta kintu cyose gishobora no mu bitaro nabaga bambagiye abantu bita kibagabaga mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo twari mu bitaro twese turwaye amaguru amanitse, tukajya dukompeta n'abanyarwanda bari ku bitanda aho ngaho mu mibare, tukajya mu mibare uko turarwaye turimo ibiki byose amasima n'ibiki byose, tugahita dukompeta ngaho tugahita mbwira uwacu twari kumwe avuga ati tereka tujye mu mibare turebe uwatsinda uwundi, tugakompeta neza aho ngaho nkavuga ati ntiwatsinda niyo byagenda gu. Nagiraga self confidence nuva kuko ibintu byose bishoboka. Kandi ikindi nakundaga ntiwahararaga. Ikintu nakundaga guhiga ku murambi wa Mibunda, abana bo mu Mibunda bose ni abahizi kandi ndi umunyamibunda. Byiza cyane, ntabyo nari nzi kandi nagiraga imbwa rwose, ahubwo ni sawa cyane, nagiraga imbwa inkware z'abantu tuba tarazima. Ni ibyo ngibyo cyane, ure ishuri no guhiga, ni ahantu utasanze ku ishuri kwari uguhiga naho ngaho kuragira no kuragira no kuragira ni ibintu byinshi hari bakoze mu bwana kurwana ibyo ari byo byose. Urabona hari ukuntu umwana akurana nk'uburara nyine, kandi muri iriya myaka ibyo ari byo byose abenshi baba ari ibirara n'ubundi. Icyakora icyo gihe kandi no kurwana bwo twararwanye, wa muntu wavugirwagamo kweri nagiraga amande menshi. Imana igeze mu muntu ikigira gutya ikawukandagira neza ikakwisa, washoboraga kumubita ngo ugaherwe niyo wabaga uri mukuru, nashobora gufata n'inkoni nkawukubita narangiza nkiruka, kuko iyo nerekeraho gutyo niyo wategaga imodoka wenda ntibyari gushoboka kutafata, warihuta narirukaga bimwe bikomeye cyane. Hanyuma rero ibyo ari byo byose mbere y'uko umugara urumva nyuma yo kumugara hari uburyo wakiriwe muri sosiyete, hari uburyo wakiriwe muri sosiyete bimwe muri byo wabivuze uti ku ishuri, ariko nanone mu buzima busanzwe bwo hanze bwo mu rugo butari ubwo mu ishuri, ibwo wabonaga uri umuntu umeze ute muri sosiyete, wakiriwe ute mu buhe buryo? Muri sosiyete ho biba bigoye cyane kuko abantu benshi bagufata ukuntu gutandukanye, hari bamwe bakubona nyine ukumva ukabona nta gaciro baguhaye, abandi bamwe bakaba banakubaha cyane bakavuga ati uko biri kose uriya muntu nawe yahuye n'ikibazo nyine, ukumva nyine bakaba bakumvira imbabazi, ariko hakaba n'abandi kabisa bagutesha agaciro bakavuga ati uriya n'ubundi azapfa nabi ntaca azimarira, ariko kubera ibintu byo gusenga umuntu akizera kuko imana itaratuma umuntu afakiragihe avuga ati ifite umugambi n'ubundi. Ijambo ry'Imana niryo rivuga ngo icyatumye usigara ikirete ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye. Rero nkavuga ati icyatumye ndapfa kuri kiriya gihe
imana izankora ibikomeye n'ubu ngumba ndi kuva uko bimeze gusha ah urukweto aregenza asenga imana ikongera ikangira uko navutse zari mu kwari umuntu ngira uko kwizera abatari umuntu umwe zajya kumusoza isenge neza ngaruke nduhe ndutwaye mu gikapfu wa banumva nzazenguka isi yose ndi kuvuga gukomera ku imana imana yankora igitangaza eh rero nibyinshi cyane nibyinshi urabona irabona bizari zose harusho kuribanda cyane ku magambo y'Imana harushobora kwibaza akavuga ati se uyu mundu yabaye umunyamasengesho cyane kubera ibibazo yahuye nabyo cyabuza se niko yarasanzwe na mbere yaho murakoze cyane utubaje ikibazo cyiza cyane mbere yo kurwara nari umuntu uraho ngaho gusa Mwaza yako nara mwurula, uzunja kusenga. Inawambeshi kabisa. Aliko, wabibuja iwa anji na wanyama sengesho. Hama yumbe kabisa, wabandi wa meze neza. Marege. Senti wabugira wantungo wabamenye? Nti wabugira wantungo wanawamenye? Na wawaru kabisa. Abuze ni wani? Muze wa mngitaka ushoshi. Wow. Ndawaramie Jonas. Mamiwa mngita nika Divora. Divora. Nuku. Komeza. Kwa nukuru wafi tamazi na vili. Divora nyatutu. Na yunga yuka bisa. Kwa nwa mbibonda wala bazi chani. Yeko. Nero, na abantu bakunze gusenga kuva kera cyane. Nicyo gihe nari mu bitaro yakazambwira ngo mucunganya nawe ngo ariko ngura cyasenga. Iryo jambo ni gihe yasubiye yasiga mu Rwanda. Icyo gihe nakajya ntekereza rya jambo yambwiye. Muri iryo jambo ry'umubyeyi rigira agaciro gakomeye cyane. Ngura cyibuka gusenga. Noneho ibyo ngibyo bihita bituma noneho ndavuga ati kubera ko bya bintu yagiye yashyira mwama numva noneho Imana yonyine nifite ubuzima bwanjye mu kiganza cyayo. Rero ibyo ngibyo bituma none umuntu yinjira mu bintu byo gusenga ubu ngubu hari ntambwe tumaze guteraho kabisa kabisa hanyuma reka tugaruke rero ku gikorwa cyari kibahuje uno munsi ari naco duhita dusorezaho ibyo ari zose inama yakozwe na mbere yaho twari twakoranye ikiganiro n'abagenzi bawe bose mwagiye mubana muri iki gikorwa ese urabona cyagenze gute ni izihe avantage cyangwa se ni bihe byiza bigiye kuva noneho mwihuriro ry'abafite ubumuga ni bihe byiza kuri bo ndetse no kuri societe ibyo ari byose kuko ndi muri limite na societe rusange badafite ubumuga ibyo byose mubafiteho umumaro murabingira kamaro kuri bo murakoze cyane cyambere ndabanza gushimira abayobozi berishira hamwe niba ariko nabyita kubera ko njyewe nta nubwo nari mbizi ntabwo nari mbizi ejo ndi rwo bamenyesheje ndavuga ati reka nze ndebe uko bimeze rero twaganiriye kabisa kuko hari abantu benshi usanga nyine babana n'ubumuga ariko bari mu ngo ahantu hatandukanye ubundi akenshi cyane nka objective cyangwa intego y'ibi ngibi ni ukugira ngo tubashe gukomezanya kuko burya mu buzima umuntu iyo amaze gutakaza icyizere cy'ubuzima iyo umaze gutakaza faith of living icyizere cy'ubuzima burya wamaze ni nko gupfa arebe niba bita ngo ni living dead nuba uba uri kugenda mbese waramaze gupfa kuriya rero hari abantu benshi usanga bari iyo ngiyo mu mago ariko barabuze mbese nk'abantu mu gukomeza kubera uko babafata ari hanze ugasanga bakavatiriya n'ubundi ntaca zigezaho ugasanga abaye mu buzima muri panike noneho kumva ko ntaca amaze nyine nta nica zigezaho ariko nyine icyiza cy'inama twakoze ni ukugira ngo tubashe guhura tuganire kuko iyo duhuye nka gusangiza ubuhamya bwanjye noneho hari igihe wowe wumva ko ubabaye noneho nakubwira ibyanjye ugasanga wowe uri muzima ntaca ubaye ugasanga noneho bya bindi byanjye birenze abanyarwanda niba ujya vanga ibisa birasabirana rero iyo muhuye muhuje nyine ibibazo mujye mubasha kuganira noneho mwasangira bwa buhamya ugasanga noneho nawe ubashe kuremeka agatima rero akenshi objective y'intuze twakoze ni ukugira ngo dukomezanye hari abashobora kugira gutyo bakagira wenda ngo kugira ngo dusabe ubufasha uburyo buri financial uburyo bw'ifaranga cyane ntabwo aricyo ariko nacyo kibayeho byadufasha ariko cyane ni ukugira ngo tubashe gukomezanya ibitekerezo burya gupfa nabi ni ugupfa mu bitekerezo wumve ko bariya bari mu ngo nabo bashoboye nabo bagifite mbese icyizere cyo kubaho ko nabo hari icyo Imana yabakoresha ko nabo ari ab'agaciro ko nabo mbese bashobora kugira ijambo kandi bakaba bagira icyo bakora kikagirira umumaro abantu bose
rero ico ibingi bico byamari ya societe ah ico byamari ya societe nuko nkabo bantu nyine hari nk'ababyeyi bamwe bafite abana nyine babana n'ubumuga cangwe bafite ico kibazo c'ubumuga abo babyeyi rero iyo bashe kuzana abo bana bakabahuza nabandi babana n'uno bajya basha kuba mu buzima bwiza noneho mbese bakabasha ubuzima bw'ubwisanzure ubuzima bw'ubwisanzure none akava muri buri buzima bwo kumva ko atsikamiwe cyane kumva ko ntacamaze yaganiye nabandi abasha kugira icyizere akumva ko noneho nawe afite agaciro mu bandi aya murakoze cyane hanyuma wenda tuzashaka umwanya mwiza wisanzuye tubashe kongera kuganira none uhurambura guhamya neza ndetse n'amateka yawe muri rusange ahangaho urabona turasa n'abari gufatiranya ibintu vuba vuba ndabizi neza ko hano mu makomenti abantu bari buze kuvuga ati se ko mwacikije ni kibazo cy'umwanya hanyuma reka tugushimire muvandimwe kandi tugusaba gukomeza kugira iyo morale gukomeza kugira izo courage izo self confidence gukomeza kugira umumaro societe muri rusange kandi mukomeze mugira amahoro ya nyagasani yego murakoze imana yo mugisha cyo nabakangurira abantu bose bagerageze abakurikira kino kiganiro bazagerageze gucontactinga cyangwa amagara nimero turi buze kubaha hefo kugira ngo abo bose tubashe kuganira nabo abari barabuze icyizere cy'ubuzima twongere tubareme mu mutima kugira ngo ubuzima bwabo bazabashe mbese bafite bright future bafite mbese ejo hazaza heza iyo ntabwo ari end of the life mega bless you so much Rakoze cyane microphone ni rutebukajiste waruyiriho hanyuma ibiganiro kuri AFITE TV1 and Radio nakagaruka mukomeze mugira amahoro ya nyagasani